kwemezanya nawe ijambo ni ryawe fata umwanya wawe uhagije usobanure imva n'imvano y'uburyo wisanze muri iki kibazo thank you thank you mu byukuri ntago nagiye kubona mbona poste kuri Twitter mbona mwampostinze so nibaza rero ukuntu ngiyeho numva birancanze ariko nimba byari bijyanye n'iyi case navuga yuko ntago bamukata nari mari ikindi Gisele ntago muzi igihe kinini hashize igihe gitoya cyane mumenye ariko mumenya namumenye ari umukobwa wagize ibibazo ngo baramukase baramwimukiye donc arangije rero arabimbwira ndi kumwe n'abashuti ntago yabimbwiye ndi ngenyine ukumva ntago twe tuziranye yabimbwiye ndi kumwe n'abandi bantu duhuriyeho ku nshuti ubwo turangije bitewe na verisiyo ye uburyo ayitanga cyangwa uburyo asobanuramo ikibazo cye nta muntu bitakora ku mutima so byaratubabaje bitewe n'ukuntu yabitubwiye ndaje ndavuga ese ntabwo mushobora gufata uyu muntu ngo mumujyane kumurega kuki utagiye kurega uyu muntu ndangije ubwo Gisele urumva icyo gihe twari duhuye hari nimugoroba ari kuri coffee shop ntabwo urumva ari n'ubwa mbere twari duhuye ntabwo yari bujye kuvwenda ngo ngiye kujya kumurega cyangwa iki gusa yavuze yuko atahita murega so turabyihorera cyane ko urumva turi kuri coffee shop twinywera coffee turataha ubwo rero kubera ko duhuje inshuti uko nahuraga n'iyo nshuti na Gisele byabaga ngombwa ko duhura nihuse rero umunsi umwe twari twagiye mu kirori cya Platini muri ka Kigali ubwo nari mfiteyo table and then mpamagara abashuti banjye na Gisele aziramo kurumva nawe yari abaye umwe mu nshuti zanjye arangije turiyo aratubwira ati dore wa mugasana mu by'ukuri wa gasana ntabwo namwibukaga namubwira uwuhe harya aravuga wa wundi wagize uruhare mu kujyaho bankate ndebye twese na kuko twari kuri iyo table tubona ari kumwe na baroke so nyuma gasana yavuye kuri iyo table araza aza kuri table yacu aradusuhuza maze kudusuhuza arasohoka asohokana na Gisele ntabwo tuzi ibyo baganiriye aho ngaho ariko bamaze umwanya munini then ikirori kirangiye turataha ubwo tumaze gutaha we icyo gihe yatubwiye yuko twavuze ko atendanye na Gasana atubwira yuko yaraye kumubwira ngo ashaka kuzamuvuza inkovu ubwo ngubwo nyuma rero sinzi communication bakomeje kugirana haciyemo iyindi minsi twicaye n'abandi bashuti nabwo turi ahantu ubwo Gisele aratwereka muri telefone umuntu umuhamagaye handitseho GSN tavuga ninde ngo ni Gasana arangije arasohoka baravugana so nk'umuntu wari waratubwiye ngo Gasana ari mu bagize uruhare mu kumutema tubona umukobwa arasohotse hashize umwanya munini ari hanze ngiye yenda ku bantu banzi cyangwa dukunda guhura bazi ko nkunda nyine gutekinga kenshi inshuti zanjye cyangwa kuba namenya ngo uyu muntu se ari mu bice ameze neza zishe oke so narasohotse kugira umenye uko umukobwa ameze kuko yari amaze kutwereka umuhamagaye nsohotse nsanga umukobwa ari kurira ndambwiye se biturikurizwa n'iki numva ari kuvugana nka Gasana uko ari urumva yari amaze kubitwerekamo imbere nyine ko ari we wari umuhamagaye so ari kurira batongana Gisele mpita mwambura telefone ndamubwira ati mbabera mvugane n'uyu muntu Gasana turavugana avuga ati bite ni byiza ndamubwira ngiye ntabwo nzi nitwa Keza ngo nese ngo uranzi ndamubwira yego ariko nakubonyeho rimwe muri ka Kigali ndamubwira ati kubera iki mushaka gutongana mwakemuye bino bintu Gasana kuhoya ngo ngiyewe ngarantuka ibintu nk'ibyo ndamubwira nti buriya umuntu aba afite ibikomere ku mutima yenda ntawamenya unese yakubwiye ngo story yose ndamubwira ngenzi yarayimbwiye ariko nzi version ye ntabwo nzi version yawe urumva mbwira nimba byashoboka twazahura kino kibazo mukareba uburyo mugikemura nimba abantu banganye ntabwo bisobanuye ko
abantu bagenda bakaba banzi kugira ngo ejo n'ejo bundi usange bakoranye ibintu bibi. Ubwo Gasana bigera aho ngaho nyine abanza kutanyumva akambaza ati gutya nkamusobanurira so birarangira nyine aravuga ati ndumva wowe unaganira neza abandi bashuti biwe yenda yo bamvugishije baranuka ndambwira ati nta mpamvu yo kugutuka kuko sinziranye nawe kandi njyewe kuko urabona nk'ubushizere twe turi gusangira ari kurira ntago ari ngombwa ko wajya uvugana n'umuntu ngo umurize ikiza nuko mwakora iki mwakiyunga nyine ibibazo bikarangira tubiganiraho nyine gutyo sinibuka neza nyine n'ibindi twaganiriye ariko ni muri ubwo buryo ni muri iyo sansi so birarangira anyemerera ko ndambwira ndasaba nimero Gisele andeni tuzahure tubiganire ikibazo gikemuke ati sawa birangiye uwo munsi urarangira nyine natwe turitahira ndabyibuka nimba I think ko hari kwira yedi menya hari kwira yedi ubwo turagenda tujya gusangira kwako twebwe ntago turaba mizirimo ariko kubera yuko twavuze ati yenda reka natwe tugende tujye kuri restaurant yenda natwe dusohoke donc noneho dutandukanye iryo joro ntago twongeye kuvugana ahubwo umunsi wakurikiye ubwo irayidi nibwo umushuti wacu duhuriyeho urumva na Gisele ni nawe watumye menya Gisele yarambwiye ati yaramamagaye ari mu gitondo ati uzi ibyabaye kuri Gisele ndetse ni ibiki ngo Gisele Gasana yaraye amuteye iwe mu rugo ndambwiye yamutewe mu rugo gute se kandi twari turi kumwe twari twasohotse ngo nyine nyuma ya cya gihe kwashize nk'amasangahe undi Gasana aragenda aramutera ngo ari kumwe na Allen wo Allen uretse kumwumva mu by'ukuri sinari nanamuzi n'ubu ngubu tuvugana namubonyeho rimwe so birangiye baragira bara aravuga nyine ngo yagiye kumutera mubwanga soke hanze mu by'ukuri uwo mushuti wacu byageze aho kukurumva we Gisele yaramuhamagaye ngiye urumva ntago bamamagara kuko bazi ko mba naryamye kandi mfite umwana muto nabanze kumamagara rero nijoro ari mu ijoro so rero yahamagaye uwo mushuti wacu umushuti mu by'ukuri yaranarikodinze honestly speaking banyoherereza nuza audio bari kodinze Gasana ariko nyine urumva yahamagaye umushuti wacu sinzi Gisele yarakubye Gasana and then Gasana arongera aramuhamagara amubwira sohoke hanze ari mu ijoro ari nko mu masaa saba gutyo ndumva byageze nko mu masaa cyenda njye nkurikije nyine uko babimbwiye kurumva ngo iryo joro ntago bamamagaye so ubwo arangije rero numva nyine banyoreza iyo record uwo mushuti wacu yamufashe ndene barananansobanura ati aba bantu bashobora kuzanyica nk'umuntu rero njyewe ngomba gukumira icyaha kitaraba that's the first of all ikindi ntago nshobora kuzazira ibintu ntazi ko byatangiye ugasanga mbizize mu iherezo navuze nti uyu mukobwa nta gihe kinini gishize mumenye ariko ejo n'ejo bundi ashobora kuzagira ikibazo bareba ngo ninde bari bari kumwe ninde baherukana bwa nyuma cyangwa ninde bavuganye bwa nyuma ndambwira rero Gisele urabona ko urumva twe turi conference urumva bari bamamagara mu gitondo ndambwira Gisele ibi bintu ushobora kubikinisha n'abantu barakugize gutya andeni bakaba bakikomeza kugutera iwawe ejo bizaba ikibazo sinshaka rero ejo tuzatandukana abantu baze bakugirire nabi andeni ngiye kubizira niyo nabisobanura bakumva ko nta ruhare mbifitemo ariko ntabwo nabivugira iwanjye mu rugo naba nagiye kubivugira he inyuma y'amagreyage so ubwo Gisele aravuga ati nange ibintu byanteye ubwoba ntago narinzi ko bashobora kuntera mu rugo urumva yenda igihe nikiba ngombwa ibintu byabo bamaze kubisotinga cyangwa se ubwo babikeneye mu rukiko iyo audio y'iryo joro uwo mushuti wacu yazayizana kuko irahari ngiye baranyoherereje icyo gihe ndabyumva so icyo ni kimwe and then uwo munsi rero Gisele aravuga ati nanjye byanteye ubwoba biki ndambwira nti iri 4K wagenda ukishinganisha nk'undi wese wamenye umuntu ukamenya ko umuntu yagize ibyago nk'ibyo byo ko bamutemagura ukamenya yuko
baje no kumutera iwe mu rugo, ndatekereza n'undi wese yakikura mu kibazo akagira uwo muntu inama. Yambwiye byaba byiza ugiye kwishinganisha. Aravuga ati ibyo bintu nanjye ndumva byaba ari byo. So turakupa, twemeranya ko umukobwa arajya kwishinganisha. Birangiye, njye sinzi, urumva nese njya ku ruhande mbaza amakuru, ndavuga ati umuntu yahuye n'iki kibazo. Bimeze gutya na gutya. And then abantu bajya no kumutera nijoro. Si byiza ko yajya kwishinganisha. Baravuga ati yakagiye ahubwo gutanga ikirego, nubwo yatinze. Ariko, kubera yuko, ejo bashobora kumugira nabi ugasanga nawe wa mugani ubigendeyemo. Ubwo ndangije barambwira ati ntabwo wakishinganisha ngo uvuga ngo ndi kugira ngo uyu muntu mu keeping distance hagati yanjye nawe udasobanuye impamvu, ntabwo ibyo bintu byashoboka. Ugomba gusobanura impamvu kugira ngo n'ikintu icyo ari cyo cyose wazaba bazamenye, kuko baba bagomba nimero ya mbere bajya gushaka wa muntu watanze amakuru ko wishinganishije. Uri kumva? Niyo mpamvu rero ugomba kwitusobanura kubera icyo uri kwishinganisha. So amakuru namenye ntabwo nayihereranye. Nahamagaye Gisele, ndamubwira Gisele, nje gusanga bya bintu byo kwishinganisha bisaba gutanga ikirego. Ntabwo ari ukuvuga ngo kwishinganisha uragenda ukavuga impamvu. Gisele nsanga yavuganye n'umu oncle we. Uwo mu oncle we aravuga ati Gisele, kuko mu oncle we ngo akomereka, uwo mu oncle we yari ahari ngo yagiyeyo nyine nyuma ku bitaro, nimba ari nderaba yamusanze, nimba ari kuri centre de sante simbizi, ntabwo nabyibuka kuko sinari imari. Ibyo nibyo nabwiwe. Umu oncle we rero yari abitse amafoto, haba y'umwabonye haba y'umutabonye, kuko birahari bishi bya Gisele. Urumva icyo gihe we yaramufotoye. Yesa abifata byoreza Gisele amubwira ati nari nararindiriye ko ubanze ukamera neza mu mutwe, wamara kumera neza mu mutwe ugatanga ikirego, kuko ko nabonaga utari kubyumva neza. Uyu munsi ukabyumva, ejo ntubyumve, ariko ndagushyigikiye, genda utanga ikirego. So bibwira n'uwo mushuti wanjye Gisele aravuga ati please mwamfasha mukamerekeza. Turagenda tujya kumureba, tubwira Gisele reka tukubwire Gisele ibintu by'ikirego. Iyo hagiyemo ngo ibintu by'ibirego, ibintu by'ibiki, sha usanga wowe ushobora no gushaka kubihagarika ugasanga ntabwo bikunda. Tumubwira ati are you ready? Aravuga ati njye ndi ready. Gisele nimba ari aha ngaha yaza kubisobanura neza. Turamwinginga, tumubwira ati ibi bintu nubijyamo sha menye ko nyine ubwo baragenda mwicukumbura. Ikindi ngiye rumva kuko ibyo bintu byabaye ntahandi nabimenye Gisele atangiye gukira akaboko. Ndamubwira ati Gisele ni wowe uzi ukuri mu mutima wawe, nimba uzi ko bino bintu ari ukuri ugenda utanga ikirego. Ngo nimba uzi ko ari utunyanga turimo, umenye ko ubwo ngubu nimba ari ikirego bazagenda bakajya nkicukumbura. Ati njyewe I'm okay with it, njyewe nararenganyijwe kandi noneho ndi kumva maze kuba tayari mu mutwe. Nibutse ijambo yavuze, yaravuze ati barakoze kumereza kino gihe cyose nkitegura mu mutwe wanjye. Ati kubera ko mbere niyo bari buzambaze niba uzabashe kumenya ibyo nsobanura, ariko ubu ngubu numva naramaze kwiyakira, nariteguye mu mutwe, ndumva meze neza, naramaze kwiyakira. Turamubwira okay, kufara amahitamo yawe, ntabwo twakanga kuguherekeza kubera ko she's our friend. Turamuherekeza kuri ribu. Gisele atanga ikirego. Amaze gutanga ikirego, turataha. Noneho batangira kubahereza amakonvokasiyo bariya bagasana. Babaha konvokasiyo ya mbere yabaye, bababwiye ngo bitabe ari ku wa gatandatu. No, ari ku cyumweru, sorry. Bitabe ari ku cyumweru. Noneho bitaba ari ku wa gatandatu. Uri kumva ko umugenzacyaha wari wabatumyeho si ntabwo bahamusanze, mu by'ukuri nawe ntagazi ngo bavuganye nandi. Ubwo urumva kuko umugenzacyaha wari wabatumyeho atabakiriye, yarongeye kandi abahereza indi convocation kuko yabifashe nk'aho batamwitabye, abahereza indi convocation ya kabiri. So yendezo process z'uburyo bazangaga n'ibiki ngiye ntago ni ngombwa ko mbijyamo. Gisele ubwo niwe wabijyamo cyakaza kubisobanura. Ariko Gisele
yatubwiye ngo ibabaye indi yo kuwa gatatu. Kuwa gatatu ntibitaba, bitaba kuwa kabiri. Bitabye kuwa kabiri Gisele, urumva nabwo eha kwitaba kuwa kabiri bagiye ari mu gitondo. Wa mugenza cyaha yari yakoze ijoro ryo kuwa mbere, urumva yagombaga gutaha kuwa kabiri mu gitondo. None atinda gutaha, Bagasana baje barahamusanga, arababaza ati kubera iki munyitabiraho umunsi ntabahamagaye. Bagasana baravuga ngo ya sinzi ibyo bisobanuye, kwanza ari kandike kubijyamo. And then uwo mugenzacyaha arababaza, amaze kubabaza barataha. Bamaze gutaha bigeze mu ijoro, njye urumva sinari nanamenye ko bahamagawe. Bigeze mu ijoro Gisele araduhamagara n'umushuti aratubwira ati muzi bibaye ni ibiki. Bagasana bitabye umunsi kwa kabiri, banabarekuye ati dore amaposte. Allen ubwo ni uwo mukobwa ngo wamukase mu rugo rwa Gasana. Ati dore amaposte Allen ari gupostinga, bari kunywa, bari guserebra, banditse ngo reka duserebre ngo uyu munsi twivunnye umwanzi. Ubwanjye nibwire Gisele ngo Gise please take screenshot y'ibyo bintu. Gisele afata screenshot y'ibyo. Then arangije ubwo ariko ngo no Allen wabiposte. Gasana yari yaraborotse nde nuza Gisele. Noneho kandi urumva Allen aziranye na Gisele, kuko ngo bari ba ngiye uko nabibwiwe ngo uwo Allen yakundanaga n'umushuti w'umuhungu wa Gasana. So bajyaga bahura rero nyina ari double date, ari abantu bane. Gisele akundana na Gasana n'uwo Allen afite undi muhungu bakundana ntazi izina rye. So rero uwo Gasana aza gufata nanone kandi Allen. Ubwo niho hantu nagira ngo mbasobanure Gisele yabonye nimero ya Allen. So urumva bari abantu basanzwe baziranye. So birangiye kuwa gatatu nk'umunsi bari babahaye wo kujya. Icyo gihe Gisele yanaraye arira cyane afite n'ubwoba, umva yaraye ampamagara tukavugana kuko iyo nta kazi iyo nta kandi kazi mfite, yenda nk'umunsi ukurikira ntari bukore, kuko hari igihe ngiye kenshi nkorera mu rugo ariko hari igihe mba ndi kuri tere. Iyo ntagiye kuri tere rero cyangwa umunsi nagiye kuri tere undi singyayo. So icyabayeho Gisele twareye tuvugana pe ndamukansoringa, ndamubwira ati nta kintu uri bube ibintu nk'ibyo ngibyo. Kubaye kuvuga ngo bari ngo bivunnye umwanzi uyu munsi baje bakangira nabi, ndamubwira ati nta kintu uri buze kuba. So ibintu rero birarangira. Bukeye Gisele ati kuko uyu munsi kwa gatatu aribwo bari babahaye convocation yo kwitaba, reka ngende nge kubaza what happened. Gisele urumva uwo munsi kuko twari twari tunavugana kandi nta n'akazi nari mfite, naramuherekeje as her friend, ndamuherekeza tugenda kuri ribu. Tuhageze umuribu ntabwo ndi buvuge izina rye aravuga ati njyewe hari itegeko rya ati yavuze abankuriye, sinibuka uburyo yabivuzemo neza, ariko yavuze ngo abankuriye bambujije kubafunga ngo mbarekure. Twese ko Gisele yabonye yuko bita ngo bitabye ejo, nibyo koko? Ati ya. Ati nanjye nabanje kubatuka mbabaza impamvu banyitabiraho umunsi ntabatumyeho. Ariko Gisele akaba yari yarabonye amakuru ntazi aho yakuye ngo muri ribu ngo Gasana afitemo umuntu. So tuba tubibwiye uwo mugenzacyaha, tubwiye ati hano muri ribu hari umuntu uri kubwira Gasana ngo yitabe igihe mutamuhamagarije. Tubwiye ati ntabwo tuzi nimba ari wowe cyangwa ari undi muntu. Ese ibyo bintu biremewe mu mategeko y'u Rwanda? Natwe urumva nyine Gisele yari yarakaye, nanjye nagombaga kumuvuganira nk'umuntu wamuherekeje cyangwa wumvishe uko ikibazo kimeze. Ubwo ngubwo uwo mugenzacyaha aratubwira ati ibyo bintu koko birashoboka bitewe n'uko bwa mbere nabatumye ari ku cyumweru banyitaba kuwa gatandatu sinari mpari.
gusara abambwiye ngo baraje bwa kabiri mbatuma ari kwa gatatu ati twakubitanyejo ari mu gitondo ngiye bari abana ngo bagenje nabo bane narayizamu niyo mpamvu naye nabahaye ngo bazanyitabe kwa gatatu ati mbabaza n'impamvu bakunda kunyitaba ntahari urumva ati rero koko ibyo bintu biramutse bivugwa ati koko ubwo wasanga ari byo uwo mugenza cyaha ambabarire cyangwa ababarire Gisele gusa sindi buvuge uwafashe iyo rekodi ibyo bintu rekodi yabyo irahari uwo mugenza cyaha avuga ati amategeko yavuye mu bamukuriye anatubwira ko umukuriye yagiye muri konje aranavuga ati koko nimba ibyo bintu bavuga ngo hano ahafite umuntu ubwo koko bishoboke ko ahafite umuntu kuko igihe muhamagarije se cyanyita ubwo ahita avuga ati hari telefone nari namubajije Gisele ajya gutanga ikirego yavuze ko Gasana yamuguriye telefone kuri Saint Valentin n'indabo amafiteho Gisele yari yatweretse y'icyo gihe n'uwabijyanye kandi ku bitaro nawe ubwo arahari ubwo Gasana ngo amusaba telefone ya yindi Gisele yakoreshaga ngo yari XL amuhereza 13 Pro Max amubwira ati ntago atunga telefone ebyiri iyo telefone yime nkeneye kwihereza umukozi wanjye Gisele yabitanze muri statement yatanze uwo mugenza cyaha ayituma Gasana Gasana yemera ngo arayimuzanira ubwo rero turaho uwo mugenza cyahise avuga ati reka mpite mpamagara Gasana anzanire hubwo ya telefone ahamagara Gasana amuhamagaye ko yenda simbizi kuko nimba Gasana yarabyemereye umugenza cyaha sinari imari ariko umugenza cyane ko yatubwiye urumva Gasana muri ako kanya duhari arabihakana ati nta telefone ntayo umugenza cyaha abageze uburakari yamubwira ati Gasa ejo waranyibwiriye ko telefone hari uzanayinzanira uyu mwanya ungize umusazi aramubwira ati okay noneho gasangwe no hano tuvugane ati ngwino nkuze na Gisele murebe uburyo mwakemuramo ikibazo Gasana ati ndaje atubwire n'uwo mukobwa ati sawa Gasana araza aje bamubaza bya telefone Gasana arahakana amaze guhakana Gasana ahita agenda mu kibuga nimba kuri ribu hari amakamera bari hanze ubwo bazabigaragaza ahita agenda ari mu kibuga ari kuri telefone and then ntago nzi ngo yarari guhamagara nde I'm sorry ariko icyabayeho hari umukobwa tukicaye aho turi kumwe n'umuribu wahamagaye Gisele umukobwa acuruza amatelefone ati se Gisele Gasana kari kumpamagara ngo mvuge ko nagukoreye top up niye top up kumbwira icyo gihe twe turi kumwe n'umuribu unoza Gisele arambwira ati mwihorere uwo nguwo ibintu ari kuvuga yatoke ambwira ati akora ikintu cyabayeho hose Gisele na Gasana na Gasana aravuga ati ngo wowe ngo ntago bagukoreye top up Gisele arabihakana aravuga ati ngiyewe top up bankoreye ntago ari iy'ibyo bintu ati ngiye hari umutante mfite ngo muri Canada ngo yanyohereje telefone umwaka ushize nimba ari nko mu kwa cumi I think ko yavuze ngo noneho ngo arareba abona ntiyazabona uko ayimwereka ashobora gukeka ko yayikuye ahandi hantu ngo kandi yari ikeneye n'amafaranga aragenda yiha wa mukobwa bahamagaye ucuruza amatelefone uwo mukobwa amuha XR bamuha n'amafaranga babiha Gisele noneho nuza noneho Gasana we akaba yaravugaga ngo Gisele bamukoreye top up bafata ya XR bamuha ya 13 afite Gisele akavuga ati ngiye ahubwo nari mfite 13 imbere de anti yanyoherereje niyo natanze bama ya XL watwaye bama n'amafaranga kuko nayo nikenereye amafaranga Gisele ati Gasa
hamazana nimero z'uwankoreye top up tumuhamagare gasana azana nimero asa nye nimero babahamagaye uwo mukobwa aravuga ati ngiye nakoresha izere umwaka ushize nko mu kwa 10 anzanira 13 muhereza XR cyo giye twese twari twicaye no muri bo sinzi nabandi bantu bari bicaye aho ngaho bari nka bari bubangahe sinzi nabandi bantu baramubaza gasana gasa hari kindi urenzaho abarongi yaravuga ngo bamushyiriye nimba ngo yamwohereje 5,500 ngo rwose ngo bari kubeshya muri paramubaza ati soye witangiye nimero y'umuntu uvuga kwa mukoreye top up gasana ubwo ibyumvikana byaho ngaho yarasebye nyine cyizera namubwira ko akimara kumuhamagara yise muhamagara akamubwira ati gasana arambwiye ngo mvuge ko nagukoreye top up so nihuse ibyo byararangiye twe twahagiye ari nka saa 10 z'umugoroba and then byaratinze uwo mukobwa yatinze kuza byafashe amasaha menshi cyane nanagiye negera gasana ndambwira se gasa wabwiye umukobwa kaza naramusuje ndambwira I think kunyibuka bwababwiye uwo mukobwa kaza mukareka gukomeza mugira mutinza ibintu nimba nibyo bababaza bakabaza mukisobanura so ati sawa none reka mubwire so aramubwira tubona umukobwa araje azana n'iki groupe kinini cyane cy'abakobwa benshi baraza banateza akavuye kuri rip baranabirukana actually so ubundi ariko urumva ni kundi wese wakumva inshuti yawe igize ikibazo ukamuherekeza nkuko nanjye nayo Gisele ubwo birangiye barasinzi ibyo bababajije ukurumva ntabwo iyo bari kubaza umuntu wowe utari muri icyo kirego ugomba kuhajya sibyo bababashije amasuku bibabaza birarangira barabafunga so tumaze gutaha ubwo ibintu bitangira rero nyine kusa none ngaho bicicikanye cyane bibaye inkuru ndende so barangije baravuga ati nuza uriya witwa ari umugabo n'umugabo yahamagaye Gisele nimba baje ari abagabo babiri so ubwo rero Gisele turagenda tujya ukaramubwira ati njyewe ndi kumwe na mukuru wanjye ariko ntabwo ndi mukuru we mu by'ukuri she's my friend so avuga ati nta kibazo mwazana sinangombwa uze wenyine nimba wumva hari ikibazo ufite cyangwa umva utakisanzura ati sawa
turagenda mbwira Gisele ni njye na njye mfa kwizera abantu cyane bafite ibintu ngibi beta yuko wamubwiye mugakorera ahantu hari abantu avuga ati yehe ndambwa at least mubwire yenda Camilla tugenda Camilla baraza ari babiri habanje kuza umwe ngo ni umwofisiye and then haza n'ubundi nawe w'igikara ukuntu so turaganiriye bamwereka mu ofisiye si afande Samu aha nuko yitwa Samu sesa nubu sambeze ubwo barangije baratuganirije baravuga ngo Gisele atanga imbabazi iki ngiye nkaba nicucike uko ngiyewe ntago dufite amatwi abiri ngo twumve byinshi ariko tuvuge makeya so nari cucekeye barangije ati ariko wa mudamu we ko tubona ucecetse cyane nese muragiye mvuga iki wende ngo mwigishe ngo nk'umuntu yizeye bakaba bari mukaba muri kumwe ngo noneho atanga imbabazi ngo twavuye gusura Gasana ngo twagiye no kureba Allen ngo rwose ibyo bakoze nabo barabyicuza gusa Allen ari mu marira ibintu nk'ibyo ubwo rero ngiyewe telefone yanjye ndumva bari kumpamagara cyane arabibona ko muri nuza harimo umwana muri telefone yanjye ndabona ngo uri n'umubyeyi ngo ariko se ayishwa ko ibi bintu mudatanze imbabazi byabagwa amahoro ngo cyangwa abana banyu bikazabagiraho amahoro ndambwira ati ushatse kuvuga iki ndambwira rero wa papa wongeye nago nkuzi ariko nago nkunda umuntu mvugira umwana arambwira ngo nyine ngo bitekerezeho ngo nimba ngo abandi bo bari muri gereza ngo abanyu nyine ngo mukaba muri kumwe ngo muri shuwa neza ko nta kibazo bazagira shanta mbwira ati rero njye nari nzi ko ibintu ari ubwumvikane murimo ariko ndumva yatangiye kuzamo iterabwoba ngo hoya none ngo tubateye ubwoba ngo ibiki ibintu nk'ibyo so Gisele aravuga ati none se ubundi aleni cyangwa Gasana muri kubasabira imbabazi mwebwe bo ubwabo bahari imbabazi bari gusaba ubwo baravuga ati ngo bari bari mu marira ngo Allen yari ari mu marira ngo nta kintu yabashije kuvuga ngo mu by'ukuri tutakubeshye ntiyatutumye ngo ariko ngo tujye ngo nyine tubasabire imbabazi nk'abantu akavuga ngo mwazankenera namwe ngo ngende umu ofisiye ngo ibiki Gisele ati ngiye ntago nabakenera donc ibintu nk'ibyo byo guharira murabyumva noneho ubwo baba baragiye kuko rero ngiye na Gisele twari twatse ibintu byo kurya dusigara aho ngaho turya bo badusiga aho ngaho ngo mubitekerezeho mute no kubyo twababwiye ngo ngubwo badusiga aho ngaho uwitwa Nimbari Shad ni inshuti na Gasana abahamagaye Gisele urumva bo basanzwe baziranye aramusaba ati tubonane tuba tumubwiye ati namusange kunoza Gisele avuga ngo ubundi nta bantu ashaka kuvugana nabo ndamubwiye ati ahantu hose habaho inzira y'ubwumvikane niyo mwazajya mu rukiko hari igihe usanga abantu bari gusaba imbabazi ahantu hose haba inzira y'ubwumvikane beta ko mwahura ukumva yenda icyo batekereza atoke barangije baba nuza uwo Sharif abaraje aje baraganira nawe asasabira imbabazi nde Gasana ariko amubwira ko nibwo avuga ko nibwo kumusabira imbabazi Gasana atigeze amutuma atoke bavugana n'icyo gihe ngo ikibazo kiba uburyo Gasana yafashe Gisele nyine akamwigiraho umwana mwiza ibintu nk'ibyo ngo bagiye no kuba mu nzu kwa Sharif nimba ari umunsi umwe sinibuka neza so ubwo birangiye turatanye n'ubyo munsi birarangira none nkaba nari nabonye ya ntare muri ntusa muri iyo case ko yari ahari ya ntare ntabwo he's not my friend ariko ndamuzi ku bashuti banjye ndavuga ati akamamagara ya ntare mubaza ari ku bundi ko ndi kumera nk'usupportinga uyu mukobwa
ya ntare wari uri kuri tere we asiho iki cyabivuga iki ko mu byukuri muri kumva nge nari nzi kote y'umukobwa ariko sinari nzi kuri kote y'umuhungu ya ntare turavugana ndamubaza byayenze gute biki arambwira ati keza umukobwa yaraje baragenda ajya guca ku idirishya ry'inyuma ibintu nk'ibyo akwitama akaboko arinjira ndamubwira wawo ndamubwira none se ya ntare wari uhari warabyiboneye n'amaso yawe akwitama akaboko ati nakubeshye ntabyo nabonye ndamubwira okay none se nimba utarabibonye uvuga ko wari uryamye gusa wamwumvishe yinjira gute uvuga ngo yakubisemo akaboko ese wowe winjira wasanze Gisele ari hanze abo bandi bo bari hehe ati bose bari bari kumwe ariko bamwihoreye ari kuvirirana ubwo ati yahise ambona n'ubusa bwanjye ati nakuyemo boxa nari nambaye ndamuzirika and then kugira ngo areke kuvirirana ndamubwira rero yanari ngewe nkibabuye wabonye ubusa bw'undi ni Gisele wabonye ubusa bwa yantare ubwo nabari aho bose babonye ubusa bwa yantare kuko avuga ko yakuyemo boxa bamwihoreye Gisele ari kuvirirana aho avuga ko yakuyemo boxa akamuzirika ikindi in case seka butegeye kuramo boxa nta nishati yari yambaye komeza in case yantare ibyo bintu nawe yabihakana kuko urumva aho nahise nshyiraho question mark first of all gute umuntu yakomereka niyo yaba ariwe wikomerekeje and then bakamureka akavirirana nahise nshyiraho question mark so in case yantare yahakana ibyo bintu record irahari ubwo hagize icyo byamwaza ikeneraho mwazambwira nkayibashiringa so ikindi ubwo ndambwira rero byagiye yewe record ndayishaka murakoze keza agiye komeza ubwo ndangije ndambwira rero yantare nge nari nkurabuye nk'umuntu inzi byaba byiza uramutse ugiye ukavuga kuko bagutanzeho nk'umutangabuhamye nk'umuntu wari uhari byaba byiza ugiye ukavuga ibyo wabonye n'amaso yawe abiri ibyo ndi kubabwira no muri iyo record birimo byaba byiza ugiye ukavuga ibyo wabonye n'amaso yawe abiri ati sawura koze ubwo yantare nawe nyuma baje kumutumaho yarampamagaye yarambwira ati bantumyeho ubu ngiye kwita ba bintu nk'ibyo noke ubwo binangiye yantare arampamagara yaranyandikiye arambwira ati keza please ndagushaka tubonane ndamubwiye se urashaka tubonane wambwiye kuri telefone n'icyo nshakira ngo yanga ibintu ndi gushaka kukubwira ngo ndi gushaka kubikubwira nyine ngo uri wenyine ngo nzi kuri wenyine ngo please duhure so ndavuga okay nta kibazo yantare turahura duhuye nsanga ari kumwe na wa muhungu wadusanze nawe Camilia witwa Sharif barangije baravuga turaganira ndambwiye se kutari wambwiye kuri kumwe n'undi muntu ubwo ntuzuwo Sharif aravuga ngo Gasana yandikiye Gisele amubwira musange kuri brigade baganire ngaramushaka ngo yari yashyiriye Gisele agapetimo ngavuganye na yantare yumva tugiye guhura nawe araza kugira uduhure ni sawa ariko sinagiye guhura nabo kuko yenda bari bari kumbwira yenda barashaka ibintu by'imbabazi hoya nge yantare yambwiye ko anshaka hari ibintu ashaka kumbwira hari amakuru ashaka kumpereza ndavuga okay tugenda turahuye turaganira tumaze kuganira ndababwira ariko se munongera mbibasubirisha mumbwisha ukuri Gisele ubundi kuko murumva Gisele nubwo ari inshuti yanjye ariko nta gihe kinini gishize mu by'ukuri buryo uzi umuntu ari inshuti yawe mumaranye igihe umenya ngo uyu muntu iki yagikora ari capable yo gukora iki kintu cyangwa iki kintu ntabwo yagikora nari meze nanone nk'ushidikanya kuri Gisele ngira ndababaza umva gufunza amazi jya gukarabira muri dushe sorry Thank you.
So ubwo ndangije ndagira ndabaza nti ibi bintu byagenze gute babinsubiriramo uwitwa Sharif yari afite amafoto muri telefone yiwe y'ibirahure uburyo icyo kirahure cyamenetsemo bavuga ko Gisele yaba yarakubisemo akaboko nawe akavuga ko bakubisemo raclette Sharif amafoto afite yari yanyeretse mbona uburyo ibirahure bikase nyabantumwe nge ntago ndi bucurubanza sindi buvuge ngo nguki ariko nange mfite uburyo mbonamo ibintu so on my side ntago icyo kintu cyakubiswemo nakaboko cyangwa umuntu anyuremo atari uko Gisele twamenyanye cyane avuga ngo ni inshuti yanjye atari uko ari ikindi kintu gusa nanone ubwo amategeko niyo nimba yarabigiyemo cyazabijyamo bakabona ko nyine ari umuntu wakubisemo sava cyane ko ntazi ibijyanye n'amategeko cyane so ku ruhande aho hari na raclette itarukirijeho amaraso raclette yaririho amaraso ku mafoto Sharif afite ubwo ku bantu bavugana nabo mwazabasaba ayo mafoto kuko arabigaragaza pe ngaho ngaho mbabwiye ngo Gisele nari nkimeze nk'umushidikanyaho ariko nkibona ayo mafoto y'ibyo icyo kiraho rukuntu cyamenetse niyo raclette iriho amaraso nashyizeho question mark urumva ibaye question mark ya kabiri ndavuga ati ibi bintu ikintu kirahore cyamenetse byakabaye ari umuntu wakubisemo akaboko amaraso yaba ari kumanuka ku birahure ntago amaraso yakabaye yarataru ku birahure atariho amaraso ngo amaraso abe yaratarukiye he kuri raclette bivuge ko ari kumuntu aramutse aje akagukata amaraso yataruka gutya akagwa nko hakurya ntago amaraso ashobora kugira so njye nubwo buryo nabibonyemo nkurikije amafoto nabonye nibwo nababwiye nti ariko ibi bintu ntigiye ntababeshye ndabona harimo ikintu barambwira ngo hoya ngo ibiki ngo nuza ngo mu by'ukuri ngo Gisele ngo bavuga ko ari we wikase ndambwira none se buri wese afite ukuri kwe nti rero ubwo niyo mpamvu biri mu mategeko nimureke amategeko yanzura ibyabyo ngo hoya ngo basi ngo turebe ngo ikintu twakora ngo noneho tumara kureba ikintu twakora ngo ku buryo Gisele yatanga imbabazi ndaje ndavuga ne se ubwo murumva hakorwa iki barambwira ati ikintu icyo ari cyo cyose cyashoboka twagikora noneho Gisele agatanga imbabazi ndavuga nti okay ubwo naza no kuganiriza na Gisele nkumva ko ibyo bintu bimeze urumva nkumva nimba ari cyo bitekerezaho cyateganya gutanga imbabazi ati sawoze kumutuganiririza ati natwe ubu tugiye kubagemurira abantu z'abagasana ni sawa turatandukana birarangira nimba bwari bukeye nimba ari umunsi wakurikiye mbona umushuti wanjye okay nako nawe ndi buvuga izina rye ariko umushuti wanjye muhuriyeho na Rock Kimomo arambwira ati muri kunyumvara turi kukumva ariko uwo mushuti duke tamuvuze se urakumva turakumva ibintu ni neza komeza utubwire ariko uwo mushuti we kubera icyo kumugize ibanga oya nari binashaka mugira ibanga ariko ari komeza twagiye ubundi hariho ruzingiye tugeze kuri Kimomo ubwo ngubwo uwo mushuti wanjye mbona aramamagaye kebite ni sawa ati kuki utambwiye ko ari umushuti wawe babagaguye ntibabagaguye se gute ariko ubwo amafoto akaba yari yatangiye no kujya hanze ntibabagaguye ati ndambwira okay yarahari ntiwabikuye hehe ngo ruke ngo aramamagaye ngo arabimbwira karangije arambwira ngo wamvugishirije keza ndatungurwa ndambwira ese Rock arakubwira umvugishe ntago Rock afite namba yanjye akafite namba yanjye nanjye mfite iyiwe dusanzwe tuvugana kwereke yakubwiye umvugishe urumva nari ntunguye kuko ari uwo mushuti wanjye ntago ibyo bintu we urumva nta n'amakuru yari abifiteho ntago yari abizi
Daje aravuga ati noneho reka mushire reka muhamagare mushireho ni nta kibazo amagara roke amuramwatinga turaganira amakuru bikiye ngo arambira ati none se mwana turiya muntu bafunze ati bimeze bite ndambwa ati ahubwo yo gutugendana n'abantu bakatabana aravuga ati rero nange nta makuru mbifiteho atari ko ibyo bintoshize igihe kinini byumvise ati rero ibyo bintu byumva numvise ko umukobwa ari we wikase ndambwa ati ni rero umukobwa nawe avuga ko bamukase aranje aravuga ati none si tubigenze gute ndambwa ati wowe bwawe ni simbizi ko mwabigenza niba mwagenda mukahura n'uwo Gisele kuko urumva ba nk'umu girlfriend wa Gasana afushuti be bose bari bamuze kandi kigaragara Roke ari inshuti na Gasana ndambwa ati mwamwegera ubwo nyine mukamuganiriza mukumva urumva arangije Roke ati rero azi kuganira na bagenzi banjye tukare iyo twakora kugira ngo turebe ni uyu mukobwa yatanga imbabazi ndamugana ikibazo uwo wari watushyize conference n'amayinite aramushirana so nsigana noneho mvugana na Roki noneho ubwo Roki arambwira ngo ari buze kongera amamagara arongera nyuma amamagara arambwira ati none se ke ati turi kubyumva nyine umukobwa afite ibihombo yahombye afite ikuntu yababaye afite iki ese nta kuntu twareba nk'amafaranga tumuha yavura ibyo bihombo ya covering ibihombo yahuye nabyo ariko akarekuza abantu tigufungisha umuntu n'ibintu bya fonda mbwati ibyo bintu byasaba ko mbimuganirizaho ngo hoya ngo namenye amakungu ko ari wowe ngo muri kuba muri kumwe rwe muri kwirirwa nango ikintu cyose wamubwira yacyumva ndambwira Roki ntago ibyo bintu ngewe bifite mu ruhare nticyakora bigitangira namugiriye inama cyo kwishinganisha nariko bigeze ahangange nago bikindi mu biganza umva bagasana bo bari baramaze kubafunga already umwenge nago bikindi mu biganza aravuga ngo hoya ngo wamganiriza mfite amakuru rwose ko umuganirije ibyakunda ndambwira se nk'abo bantu aravuga ati ngo reka ngo byibura yenda ngo twareba nka miliyoni 5 ndambwira Roke yenda Gisele ari nahanga Gisele mbabaze Roke ndakubona umbabarire ikintu nakoze ntago nari nigeze nkikubwira gusa umbabarire nagushyize conference na Roke kuko Roke yari ari kumbwira ngo yumvishe ko ngiye ngo nyine ngo ikintu cyose nabwira Gisele yacyumva akacyemera nambwira Roke ntago ibyo bintu ngewe bikindi mu biganza ngiye nabimubwiye mubwira nyine wazagiye ukishinganisha ariko nta ibindi byose ubwo byarimaze kugera mu butabera ntibisinzireho ko ari ikintu namubwira ngo anyumve ikindi niwe wababaye ntago ari ngiye wababaye niwe ukwiye kwifatira iki umwanzuro urumva fata Gisele mushyira conference ukiraho ngaho gatoya washyizeho conference Gisele uvugana na Gisele kimoma hari ariko Gisele atabije yego bamumuyaga wakutuza imfurire kugwa ishaka mazwe kumaze kumutuza gatufata kapureje k'umunota umwe kama sekonda 30 umwe kumaze bayangarurira muzarabyanga Gisele Roki yiyumvira nagerageje nyine donc nk'umuntu ushaka gupruvinga Roki nagerageje uburyo ki nakigisha Gisele kugira ngo nyine ngenda umuntu arebe nimba yafataye amafaranga akagira uti akamubabarira akatanga imbabazi nuza Gisele arabyanga ande namaze kubyanga Gisele arakupa avaho nsigarana na Roki ndambwira ati Roki wabyiyumviye Roki aravuga ati shanda byumvishe umukobwa yararakaye nta kintu umuntu yamubwira arangije ahita anavuga ati kwanza nabonye n'ibintu byamaze kugera mu itangazamakuru nta mpamvu yo kugira ngo umuntu wamugana adatange n'ayo mafaranga kandi byamaze no kugera mu itangazamakuru ngo biba bimwiciye ngo ejo hazaza hiwe urumva ngo mu kazi ngo bakavuga ngo uyu ni wa muntu bakase gutya na gutya okay mani shimwe ndabona na Roki ari hano so ubwo ngubwo birangije
nuza Gisele ubwo roki tuza kuva kuri telefone nyine yamaze kumva uko bimeze. Gisele tuza kongera turavugana. Arangije aranyibwirira ati Gisele ari ahangaha ubwo aho mbeshya nawe azi kunyomoza. Arambwira ati ke bampaye 10 million. Ati kubera yuko njyewe ngendeye kubwo ukuntu nakomeretse urumva amasikatrice ejo ashobora no kumviramo kanseri cyangwa se izi nkuvu uburyo nazivuzamo sinzi ibihombo nagize afite akazi kabiri utuzitubira ubwo ngubwo. Ati ibihombo nagize byose ikindi bajya kunkata gasana ubwo yari azi neza ko hari ikiraka cya miliyoni imwe na magana abiri nabonye. Ati bampaye miliyoni icumi yenda nshobora kubababarira. Nihamagariye Roki. Icyo gihe urumva bwa mbere Roki niwe wanyishakiye ariko Gisele amaze kuvuga nawe uko byagenda nihamagariye Roki ndambwira Roki ntinongeye nyuma nganira na Gisele avuga miliyoni icumi. Ese ibyo bintu namwe mwabitekerezaho? Roki ati amafaranga ni menshi ati ariko njyewe ubu ngubu rwose hari kuwa gatanu ndabyibuka neza. Ati bikunze kuwa mbere amafaranga twayamuhereza ubwo kuwa mbere bagombaga kuzajya mu bugenzacyaha urumva ni kuwa mbere ni kuwa kabiri hari ubwo urumva bagombaga bavugaga ko batanga ayo amafaranga mbere ko bajya mu bugenzacyaha urumva. Roki aravuga ati wapaye amafaranga ni menshi urumva ndangije mitambwira nuza Gisele ni amafaranga rero bavuze ko ari menshi gye urumva nabaye none nkugiye hagati. Gisele arambwira ngo hari imodoka ngo yanuza ya Gasana Roki afite ngo nimubwire njyewe mu byukuri. Roki araha Gisele arahari ndi kuvuga ubwo ibyo buri umwe yambwiraga. Roki ibyo yambwiraga anuma kuri Gisele nibyo nagendaga nkamubwira. Gisele ibyo yambwiraga anuma kuri Roki nibyo nagendaga nkamubwira. Ubwura bose ubwo bahari ndi kubabona baze kuvuga ati yende iki ngiki si cyo twagutumye sibyo. So Roki ndambwira ati rero Gisele arambwiye ngo ari imodoka ngo iri aho ngaho uri kumva. Ati ntago ayo mafaranga mwayabura cyane ko nawe hari ibihombo yagize. Ati ubwo nimba ari imodoka namwayigurisha byagenda ute kuko nanjye mfite uburyo nababaye andeni nkakomeza kwivuzamo. Roki arambwira ati iyo modoka yari ihari pe ariko ntago igihari. Ati kandi Gasana no muri iyi minsi ntago ameze neza urumva ntago ameze neza mu mufuka. Ati nayo mafaranga urumva nitwe twaba tugiye kuyamutangira. So bibwira nde Gisele nanone ndagaruka mbwira Gisele uko Roki yarantumye ati iyo modoka ntayo igihari ayo mafaranga ntago Gasana yafite ngo yayabona. Uri kubyumva? Ibintu rero biza kurangira sinzi uko nimba yenda hari abandi bagiye ku Rwanda kudiringa na Gisele njyewe ibyo nzi nibyo ngibyo. Soza niba ari akandi ufite soza. Ubwo rero akandi ubwo bagenda ku bushinjacyaha urumva bamaze kugenda ku bushinjacyaha turagenda nyine n'abashuti ba Gisele na sister wiwe turagenda tujya ku bushinjacyaha. Ariko njyewe nahageze nyuma pe kuko mbere ngo nuza mukuru wa Gisele yagerageje kuvamo agenda ajye kwaka nimero y'urubanza abantu urumva banuza bari bahari urumva bari babazanye nyine mu bushinjacyaha ubwo rabashuti babo nabo bari baje kugira ngo bamenye nyine ikibazo uko giteye cyabaremenye n'abari nuko wa joininze nk'umuntu ugiye kumva ikibazo cy'umushuti we. Ariko aho ngaho nyine urumva bo barasohotse ngabo ngabo barabakomera bamaze kubakomera basubira inyuma urumva and then nanjye mpagera nyuma. Mageze nyuma barambwira ati badukomereye byagenze gutya na gutya. Mana nyagasani ntababeshye pe nahise mfata inuza no baramamagaye barambwira nyine ngo barabakomereye ibintu byinshi batinye no kugenda kureba nimero urumva. Nari ndaho ngaho hafi ariko ntago hari hafi cyane ndi mu Busanza kandi ibyo ngibyo byabereye hano i Kanombe sinibuka ukuntu hitwa rero and then na mask face mask yo kugira ngo
tuno tw'udupfukamunwa nyine urumva ndavuga ati nimba abandi babakomereye at least reka ngende nambaye agapfukamunwa noneho mbafatira iki iyo nimero y'urubanza kuko bo baragiye barabakomera basubira mu modoka so nuko byagenze naho merukira ibintu urakoze cyane ndagushimiye kubushyize ukuri ndajihangane gato ya Brian ibyo mbonyeho ndumiwe ayi imana yanjye waravuze ngo abantu bazatangara babonye ibyo nkore niko wambwiye ngibyo uzakora ngo abantu bazumirwe ngo nanjye ubwanjye nzumirwe ndumiwe niko wavuze gutya okay so iyi ngiyi iki kintu nari gikeneye cyane cyangwa kugira ngo twumve kuri uru ruhande reka mbabwize ukuri tuzubaka ka sosiyete byanga bikunda ko tusaba muri sosiyete ifite umuco kandi tuzayubaka so ahangaha nyuma yo kumva iyi testimony ya Keza wisanze muri iki kibazo tukumvamo Rocky nkuko yamazina yabo yajeho hejuru ku ruhande rumwe tabonye ndibukoresha amarangamutima namwe muri ahangaha muri audience wagira inshuti nka Rocky that is Godfather aya ni amarangamutima yanjye ndabivuga uko Rocky yinjiye mu kibazo mu buryo bw'umucyo nk'umuntu wese ufite inshuti ye iri mu kibazo akajoininga kugira ngo amufashe kandi ntabwo yamuriko yakoze ibintu kuko ibi bintu iyo habaye amakimbirane na leta cyangwa n'ubuyobozi batubwira kurangiza ibibazo mu mucyo ibyo kimomo yakoze ibyo my friend yeba no gutanga amafaranga miliyoni 2,500 turacyafite abantu bafite ubumuntu yemera gusaba ubwumvikane yishyura na miliyoni 2,500 kumuvara cyangwa ku nshuti ye inshuti ziracyabaho ahangaha ndishaka kugira ngo za YouTube channel nongere ntange disclaimer za YouTube channel mubona izina ry'umu celebrity cyangwa ry'umu influencer mukarifata mukagera mukaritana ishinga s'il te plaît ndabasabye nubwo YouTube bwanyu ntihagire umuntu ufata izina ry'umu celebrity aha ngo agende arikoreshe mu nonsense mushyira amatayipo y'ubugorye nimunashyiraho mushyiraho title y'umuntu w'umugabo w'inshuti washatse kurangiza amakimbirane hagati y'inshuti kugira ngo ibibazo birangire mu mahoro yemera no gutanga amafaranga y'uko inshuti ye that is Godfather akangaka ingi turagipasinze tugaruke kuri uyu mukobwa tugarutse kuri Keza wisanze muri ibibazo cyane akabyijandikamo cyangwa akabyisangamo ndashaka dukire umucyo kuri iki kintu Brian mu magambo Keza yakoresheje mu bintu Keza yavuze ndashaka kugira ngo nawe tuze mukaya turaza kumuvaho ariko turamuvaho tumaze gushyiraho umucyo kuri conversation yagiranye n'umugabo wa Gisele cyangwa n'umuntu bita Gasana byari byifashe gutya kugira ngo tuvaneho umucyo kuri conversation njyewe ndi kumva iyi conversation numva iyi conversation bwa mbere kiyumva nkanavugana na Gisele iyi conversation numvishe nk'umuntu nawe washaka kugira ngo habeho amahoro reka tuyumve nitumara kuyumva tureka tugaruka mu kibazo nyamukuru noneho abakosta turi kumwe turi kujyana cyangwa mfite ukundi kuntu mwafasha mu kuyobora gutya muri imiyoborere Oya umva ibintu uri kuvuga nibyo ariko mbabarira sinzi niba ugiye kutwumvisha ngo amajwi sinzi ibintu ugiye kubanza kutwumvisha nashaka kugira ngo nashaka kubanza ibya Keza nkomeze mvuga cyangwa numvaga kugira ngo mu byo Keza amaze kudusobanurira dukina amajwi yari kuganira na Gasana urumva aho ngaho buretse gato wibuke yuko ayo majwi ugiye gukina ya Keza na Gasana ni mbere yuko Gasana afungwa niyo mpamvu nshaka kugira ngo tuveyo sibyo kandi twe turashaka gutangira mbere y'ibintu ukuntu ibintu byatangiye muribuka ejo bundi live twakoze space twakoze njye nakomeje numva Keza ibintu avuga
kugira ngo numve yuko bihura n'ibyo nangenze n'ukuri avugishije ukuri pe nubwo wenda harimo ibyo yagiye avuganaho n'uwo mukobwa bimwe na rimwe numvise bitari byo ariko ntiyagiye kure y'ukuri rwose umva ntabwo agiye kure y'ukuri nagiye kure y'ukuri niyo mpamvu nshaka kugira ngo mbere y'uko uwo mujizeraza sibyo ndashaka kubanza nkabasobanurira ibintu bya Jizere na Gasana kuko Gasana njyewe twarabonanye nawe afite telefoni nk'uko keza ari kuvuga ngo yagiye bamuha ibimenyetso by'amarikodi nanjye ibyo bintu Gasana bimwe yagiye abinyereka rero niyo mpamvu nshaka kugira ngo mbanze nsobanure n'uyu Jizere arahanga none se mwibarize wumve ko harimo n'ibintu byinshi bimwe Jizere atatubwiye mwibuke yuko Jizere biriya bikomere yabigize mu kwa kabiri sibyo none se Brian inzamu ugiye gukina cyangwa nibundeka nkikomereza nkivugira no none se Brian none se bikura icyaha cyabaye cyo gutemwa ashaka kumereka mu kwa kabiri nibyo tuje kuza kwinjiramo ndahiro mvikane sibyo bamutema wari ari kwijamba ndakubajije none se Brian wari kwijamba turi kuri hana shuru bamutema wari mbabari nyine bamutema wari uhari Umva gato reka mbabwire reka mitana nafatiraho njyewe ntari bimvuge na ngire na Brian turaza kwinjira mu kiganiro nyuma kuko n'uyu mukobwa tugira ikibazo yes ihangane Brian ndabizi urahari none se Jizere ntabwo twumvise ubuhamya bwe ariko hari ibyo tugiye kumva ibyo tugiye kumva ngo bamutema ninde se batemye ari umuntu kino gihe watema umuntu kagwa muri idegembya wagerageje none se Godfrey wowe ayo majwi hari ubwo ari kure y'ibyo keze yatuvugishije kugira ngo tudafata umwanya muremure twumve Jizere ntabwo biri kure yabyo so nimba biri kumwe rero twakumva Jizere then tukinjira mu kiganiro nyirize reka twumve ikiganiro nimba tukinjira nabaciye mu ijambo yenda nanjye mwafasha kugira ngo menye ayo majwi kuko ngiye na kurumva nyazi naribi dukine naribi byose urabyumva yego njyewe ndabibumvisha ari uko mumbwiye ngo nimvuge kuko njye murimo murabiheramo hagati kandi ibintu bifite ahantu byatangiriye n'impamvu zabo ibintu byose rero murimo murabiheramo none se Brian none se kumva wowe urabivuga gute uko byatangiye uyu Jizere nyirubwo itari hano waretse akabanza akavuga umva Brian uretse gato twagiye reka twumve conversation ya Keza nande na nanuza na Gasana mbere yuko Gasana afungwa icyo gihe Keza yavugiye yuko ngo asanga ngo uwo mukobwa ari kurira uwo mujizere ari kurira ngo hanyuma Keza akamubwira ati mperezi iyo telefone mvugane n'uwo mutipe niyo yayo majwi reka tuyumve barandi kodinza pa uburetse gato twagiye wowe ntabwo wari kodinza abandi mwe mwara rikodinze muri kodinza numvise hano ngo warukora no muri ibu dufite amajwi ye oya rata ke reka ubyumve Yo, genge nashyizemo kamyuta nyine. Uyu Irene ni wa wundi murinda habi umwe w'uruhara. Ya naho bihuriye ariko bana ndabona kabisa reka twumve ngaho turashize nyagasani mfata sana na gatsi sitere eko ndarusikiwe ariko nitwa Keza and sorry yenda kuba utanze voice kuba mutabye utanze sita yero bura mu buzima ntabwo umuntu ubwira nabi kandi ntabwo ubwira nabi none se njye nshobora kubwira nabi wese tukaganira nk'abantu bakuru yari isakuma kugira ngo uko si ubwa mbere abo bakuru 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 baku
daga kona nge utanze kari kugira tangiye kubabara mwandura telefone sibyo sibyo tuganire n'abantu bakuru sibyo none wowe usanga uzeze tabaye yego ndakumva wenda wibuka neza ese bundi cyagiye mu ntuza narakubonye kuri kuri ya tobo ndi gusohoka yego yego kandi nanone ari kuri kote yawe ushyire ikayi no kuri kote ye ushyire si byo
burya abantu wabanjuka bagombarize icyo bashaka noneho uzashashije uburyo cyifata imbere yanjye uzanamagaze neza ho cy'abanyamahoro n'abantu bashaka ku bibazo birangira mu mahoro. Roki ari mu bantu bashatse kuryama ku nshuti ye yemera no gutanga amafaranga ye abantu nakasa mutwe, ariko Keza murumva amagambo arashaka kurangiza ikibazo mu mahoro. Aba bagabo twa uyu Keza na Roki twashyize muri ibi bintu ahangaha, ndabizi abantu benshi baje bazi ko bisanze muri iki kibazo, ariko bisanze muri iki kibazo k'inshuti nziza sinzi ibara ry'urukubyumva ryenyine, k'inshuti nziza nk'abanyarwanda b'intangarugero bifuza amahoro bashobora guhagarara bakarangiza amakimbirane cyane rwose, bagafasha imiryango, bagafasha inzego kurangiza amakimbirane mu muryango nyarwanda. Wow, mbega inshuti! Iyaba twari dufite abantu muri iyi mihanda nk'aba bameze nka Roki na Keza ahangaha,
Muramba barira kuba mise nzamukiramo. Buretse gato papi uraza kumanika kuko dutegereje kumva Gisera. Dutegereje kumva Gisera. Hey! Ngatse ngabanza ngavuga ijambo rimwe. Oya buretse, buretse kumva Gisera. Wafunga mike yawe. Mbere y'ukumva Gisera rero mbabarire mbere yuko yaba Brian inda yabyimiye nabandi Brian nange ndashaka kuvuga ariko nange muze kunyemereranye amajwi. Mbere yuko umva ikintu rero tumaze kumva muri version. Yahangaha twumvishemo kese y'umwana. Gisele yafashe umwanya wo kwisobanura sinzi cyaza Gisele uraza gusobanura ariko uraza gusobanura ku bibazo ya masaha ufite byinshi ugiye gusobanura Brianne urabyumva gute mbabara reka manza abantu barahanga bamanze bampere umuntu bita bita akeza na kimomo mu bampere udutima yes abantu muri aha mwese mu mpere roki na yes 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 kuri kwimana thank you so much Mubabare. Loki and the keza tell mu mpere aba bantu udutima these people mumbabarire mm-hmm. munyumvire dufite societe ikirimo abantu bafite umutima b'inshuti za nyazo aha abantu bumva ko bagomba kurangiza ibibazo byabaye hagati y'abavandimwe yego bakoresheje na cost birashobora no kuba costing bakarara ayo majoro Keza kamata mwa mukunjo niba utagikunda na ntuza na the trainer buriana na gukunda bikakunda kamata mukunjo Rocky big up my brother yee niko bimeze none se ngumba be tukira hanga hari aho urufite nuburaya hereza Gisele Gisele ngo nimubije jambo none aha Gisele se ngiye kumwije jambo ko turi mwije jambo ari kwisobanura Gisele warangiye none se nubundi ko ari kwisobanura ibyo yavuze twabyumvise wewe na wafite uburetse gato aha ngaha ngiye nababwiye ko ngiye mbandi hagati hagati mbere ko Brian avuga mbere ko tujya kuri Gisele Gisele nyuma y'ibyo wavuze nyuma y'ukuntu wabaye victime numvisha ni magambo yawe numva nikanzemo numvisha magambo yawe numva umusasi umvuyemo ndavuga ngo ile change image funga mikro yawe funga mikro yawe ndagusabye ngiye kuguha ijambo mukanya banyarwanda kazi bantu muri voice note ufite niyo ufite nanje waguretse ko ngiye kwikina so tugiye irimo iminota intera hamwe buretse gato so nukuvuga kugira ngo Jihad nawe Brianne ibyo twumvise twarabyumvise ndashaka kugira ngo nyuma y'ibi byose twumve iyi record noneho nitumara kuyumva abantu mumwe kumazi abandi musenge haleluya jewe ndi kunywa igikoma so mbere yuko ruvuga ngo twumvise version ya mbere ese Gisele turashaka gukina iyi audio nyuma y'iyi audio uraza kutubwira cyangwa uraza kutubwira after this nyuma y'i audio urafata ijambo turahita tuvuga ishiremo mbabarira ukere ku mana yanjye muri abantu barenga 1000 barahanga bakeneye ku buretse gato okay bakeneye kumva hirya hino ko seriya ni kitwa ko seriya ko kwanyigira ikiramo oya mbabara nashyushye we mbabarira ngaho mbitwa ngwa kumazi baguhereze byeri ndayishura hanyuma hagati aho ngaho mbere yuko nkini iyo audio buri muntu wese nafate kumazi mbibutse ko diaspora nabandi mwese muntu ushaka kugura ikibanza muntu ukeneye inzu muntu ushaka kugura ubutaka bufite ibyangombwa bikwiye nta handi wabubona uretse muri Marshall Real Estate abara yabahereje kiba ikibanza wa mugabo uhorurira none se nta kuntu ibi bintu washyizeho wabubikuyeho ukabivuga mbabarira we okay kabudukure aya mafoto ari kunteri seseme tubabari ariko Marshall turabashimiye n'abantu babagabo vurema kibanza ariko urakoze cyane rwose nayo kuye ifoto gato ariko se ngabindi hagata udushimire Marshall Real Estate bagize gutya bagafata wa muhungurira cyangwa bagafata yango pundanti ni burati bagamugira gutya bakamukubita ikibanza ariko ntegereza ko buri bengo baracyubake so hagataho ahantu ushobora kuvana ikibanza abantu bizewe ahantu abantu bazima injira muri Marshall Real Estate
aba batipe cyangwa iyi company ifite uburambe bw'imyaka 10 kuva 2011 bakora 14 bakabona ibyangombwa bihawe na leta ubu turi kuvuga bwanamaze kubakira imiryango y'abanyarwanda akangari muje muri Marshall State bagukubita ikibanza baguha ibyangombwa biziruziranenge uri muri diaspora batanga n'amadeni ukishyura baguha arrangement ukishyura par mois cyangwa buri kwezi ukajya wishyura aba bantu bafite ibi bafite ubunararibonye mu mikorere yabo uje kuri platform kuri link iraho hejuru urahavana byinshi ku mikorere y'aba bagabo mu kicyo cy'akabiri cyangwa mu kicyo cy'akabiri tugiye kumva aha ngaha ndashaka kugira ngo umuntu wese ufite umwana none se Godfather Godfather ihangane gato burete gato kugiye mu gice cy'akabiri waretse igice cya mbere tukagira icyo tukivuga reka nzemubwire igice cya mbere rero jihadi nibo wabyumvishe igice cya mbere cyavugaga kuri aba bantu bagiye hagati y'iki kibazo sinzi nibo wabyumvishe ubu niho tugiye gutangira ikiganiro twagira ngo tuvanemo aya mazina iyo dusanga hagati ya Keza cyangwa na Ruki harimo umuntu wakoze ibidakwiye aya matangazo kumuceza ariko dusanze ari imfura z'i Rwanda ubu rero tubashyize iruhande no kubwanjye ndikumva naho hejuru izina rya Kimomo na Keza ryavamo tugasigara kuri Kese nyayo sida tukubyumvikana ubera ikirivamo bigumisha kubimeze rwose ni sawa kuko aba bagabo tuje gusanga ari imfura rero tugiye kwinjira mu kiganiro nyacyo noneho turi kujyana ya mu kiganiro nyamukuru ewo ya uku nguko byanditse n'ibyiza nta kibazo cyane urakoze cyane noneho ubwa mbere twumvise Gisele yaraje hano asobanura ibintu bye a azed ubu turi kuvugana tugiye kumva verisiyo yindi ariko wumvise yuko wa mwafande yagarutsemo afande ntabwo yabura afande samu ni wena wateye wazanye iterabwoba kanavuga iterabwoba afande turamugaruka memu nuri gushaka amahoro akamuntu tera ubwo aho ngaho afande turaza kumugarukaho urakoze ni imfura gito afande ngo yarari inyuma yuri ya mukobwa witwa Eren utabyibaje ngo yamwishuriye arega yamufunguriye rikato ngo umuntu mushingire ngo rikasto wa miliyoni 10 ngo narangiza ajye kwijandika lo ariko se umuntu ni gute samu asangira na afande turashize anyway ariko ubundi uramukobwa abona akasa mutwe rero nawe afite umusore nka w'umubogara kishugagadi anyway twagiye Gisele igice cy'akabiri kigizwe n'ibihe n'isihe ngingo rero igice cy'akabiri kiraha ngaha tugiye kujya ku magambo ateye ubwoba aya magambo tugiye kujya kuri audio y'umuntu bita Gisele iyo ufite niyo ufite irimo ibintu bijyanye n'intera ni usanga atariyo ni ufite indura ikindi ariko dukini iyo audio twumve sawa noneho agateka unwa ku mazi mukanyura rufata ijambo Gisele itegure ndahari ntegereje ko iyo audio irangira gusa kwende ka yego noti turashize ako se ni iyi uretse gato ok haleluya twagiye ako voice yanga ngo ayibazana nasobwo aje waje ndabwo gwaze kwambira kurebewe ampa ne ubwo raje waye ntawe ah aga wa mama gawe ni kina bumbira nabe akwihore yego akwihore jamu no jamu ngo ngweze ibintu byawe ndetse bikirwa sigaye ngo ndumwana mu gutsunga nari gukora iki kubizi ko bane yumva nari kwirwa koko abizutana abagabo n'abantu bakuru nabo nyambisohora uburi nyama tobije eh uburi nyama tobije nyama mujyo bijya mhm kubera oya nabo ndinya mujyo bijya njewe nago
Kurumba.